Mfasha ya mabati tu yakure ugahita umubwira uti yego jye ndi umugore wumvira tu yakure njyewe ndumvira cyane tu yakure ndaganduka njye ntabwo ntekereza ko waba ushoje inshingano yakujyanye ntekereza yuko waba ushenye kubera ko umuntu yagize ikibazo cya mental mu mitekerereze so ugomba kureba ukavuga uti ariko mu by'ukuri ikintu uyu muntu ari kunsaba ni igiki aransaba kureba umupira birantwara iki ninde w'umupira ndasinzira ndasinzira ndyamye ku bibero bye akunda muvi zicana ndahumiriza aho mfite ubwoba hari ibintu biri useless bitakwiye kudusenyera uyu mugabo cyangwa uyu mugore arashaka ko ajyana na mugenzi we gusenga undi ntago ashaka kujyayo rwose ahubwo bigeze n'aharabwiye ati nawe ntukajye yego tubivuze ngo njyewe rwose ndi njyewe umugabo wanjye niwe duhuza ku bushake kandi duhuza buri munsi tubihitamo tukavuga ngo uyu munsi turahuza mu mwuka turahuza mu bugingo turahuza mu mubiri turahuza muri buri gice tukabikoraho umurimo wabwa ndabikoraho umurimo aha nawe ubikoraho umurimo aha kubw'ubuntu bishobora gukunda kugira ngo rukunde rwongere ruryohe rwongere rw'uko rwifuza ntabwo rukeneye ikiganza cy'imana gusa hakenewe ko imana intervininga cyangwa iza ariko ba nyiri urugo bombi bahaguruke bakore urugo rwabo ntabwo twebwe dufite ubushobozi bwo kugira icyo tubikoraho ariko mu ijuru hari imana yintaveninga navuze ngo ishobora kuza bagihumeka ikagira icyo ikora ariko ntibazategereze imana yonyine urugo ntago rwikora bararukora ntago rwirema bararurema buri muntu aravuga ati sigeni naka ati sigeni naka ati sigeni naka ubu se ko umugabo wanjye abwira gutya na gutya na gutya na gutya rata nanjye naba mwiza rata nanjye ndi mwiza so bamwe na bamwe nanahura nabo nkabona ni ibirori pe kuko ntabwo igitutsi ntabwo ugutuka abanza gushingira kuko ubusa ashingira kuko atekereza kuko twese turi beza ngira ngo nawe urabizi njye hari abantu babimbwira nkavuga ngo no nkamuhindukiza ntihindukira agahindukira hamwe tugeze ni wowe babibwiye abaye ko satani uri imbwa kabisa iyi kupu isanze batari guhuza mu makomportoma mu makaragiteri mu personalite muri utwo tuntu twose ukabona ibintu biratandukanye kompuritire ni iki kintu watubwira kuri ibyo bintu uwo muntu yabyisanzemo yabyitwara gute uyu munsi rero numva washaka ko tuganira mu gutangira wenda twahera kuvuga ngo iyi kapo iratangiye urugendo si byo cyangwa irifuza kurushinga cyangwa yatangiye deja rugezemo ariko yisanze mu rugo asanga nta kintu na kimwe ahuje n'umutware we buriya muri fiyansaye biroroshye gushushanyanyaho gatoya ukerekana imaje ushaka ko mugenzi wawe areba mukamwanahishanya utuntu ariko mwarugezemo mwakoze isezerano ntashobora yo kurusohokamo ihari ese iyi kapo isanze nta kintu na kimwe iri guhuza kandi turabizi ibyo tuba tuvuga tuba twarabibayemo cyangwa twarabonye no ku bandi iyi kupu isanze batari guhuza mu makomportoma mu makaragiteri mu personalite muri utwo tuntu twose ukabona ibintu biratandukanye kompuritire ni iki kintu watubwira kuri ibyo bintu uwo muntu yabyisanzemo yabyitwara gute ni amakesi akunda kuba ariko biragora cyane cyane kugira ngo umenye aho uri bushyire iyo kesi utumvise neza amavu n'amavuko y'iyo kapu kuko nubwo bose bafite ibibazo bisa ariko batandukanye uko kudahuza biratandukanye hari ukuvuga ngo kwenda kadufate kapo yakundanye ikabana hanyuma igasanga idahuza uko yakundanye batwemereye bakadusubizayo
twasubira mu ko yakundanye tukareba icyabahuzaga tukagita dushaka ahantu cyagiye tugahita tuvuga tuti none se ikintu cyabahuzaga cyari gitiye hehe so tugahita tubafasha kwa ngo tujye kugishaka hari igihe rero dushobora kugishaka tukakibona ariko bo bakatwemeza ko batakigishaka tugira ati twebwe ikintu cyaduhuzaga rwose ni iki ariko enough is enough turagitwara kirambiye so ntabwo ari ikibazo cyavutse ahubwo bakiranduwe ntibagishaka so kubera ko arimo wagifekingagamo cyangwa birashoboka ko umwe ashobora kuzana fake cyangwa se kuba atari wundi akamwibeshyaho ko ari kwashya ariko ntabwo icyo kintu yibeshyeho gihagije kuba cyafatirwaho umwanzuro yuko ari cyo cyonyine nkingi uyu muntu yari ahagazeho hari n'utundi twinshi twari duhari ariko twose tugomba kuba twaragezwemo n'ibibazo wenda bishingiye kuri icyo kimwe nyamukuru cyangwa se hari utuntu ibintu by'urugo ntabwo ari rimwe guteranyaho rimwe ni ibintu birebire kandi iyo baje kubitubwira barakubwira bati rwose tuje gushaka ubujyanama rero ubu uyu muntu yarasengaga ntagisenga noneho wowe ukavuga uti yakubeshye ko asenga ugeze mu rugo usanga ntabwo asenga ko yaguhemukiye ariko mu by'ukuri point ntabwo yari ugusenga gusa ese nta bindi bintu kamwe yarasenze gusa hanyuma ukurikira icyo cyonyine nta bindi hari ibindi bintu byagushyigikiye kugira ngo mugere muri urwo rugo si ibyo bintu byagiye he ni story ndende kugira ngo ubijyemo ubidiginge gute umva dukura y'ukuri tugushyire hano tumenye ibirimo kujya imbere ni iki ubwo asanze yari afekingaga mu gusenga atarabikundaga bagera mu rugo ngo ati enough ujye usenga wenyine bajya gucukumbura ahandi ya kuko urumva icyo ndimo kukubwira icyo turimo kubwira n'abatumo kutwumva ntabwo ikintu ari kimwe ntabwo ari kimwe ntabwo ari uko gusenga konyine mwagiye koga mwafatanye ibiganza muragenda mwaraganiriye mufite ibyo mwavuganye bitandukanye ntabwo ikintu cyonyine cyari ugusenga gusa so niba gusenga kwara kwatractinze ariko kumaze kukugeza mu muntu hari ibindi wamusanganye ese ibyo bintu waba waramusanganye wari igihe warinze gusura avuga uti bino kuko nabyo bibaho ko umuntu rwose avuga ati bose ni kimwe n'ubundi ngize amahirwe niboneye umugabo none ubwo uyu nguyu asenga reka mpfi so ugeze mu rugo ugahita upfa it makes sense wapfuye kare hanyuma urakomeza urasunikiririza icyo gihe rero haracyari ibyiringiro hariho ko wakwemera ikibazo ukemera kwijyamo ukareba aho byapfiriye ukareba uburyo wabizura wagira amahirwe ukazukana nawe utagira amahirwe ntabwo ibintu byose imana ibidukorera ngo bihite biba hari igihe ubuzima tubwemera tukavuga tuti buranze ariko turakomeza cyangwa turabivamo cyangwa ndabigumamo nubwo ncitse ukuguru hagomba kubamo ako kantu ka sacrifice hagomba kubamo akantu ko gushakisha ukuri wamara kumenya ukuri ukavuga uti uku kuri mbonye ko nibeshye umweru nkaba mbonye umukara I am ready gupfira uyu mukara uyu mukara kuje ndeba umfata mu ijosi ukaniga ndi ready cyangwa se ndumva bitavamo so niba bitavamo turamenya uko tukuganiriza niba uri ready kwiyahura turamenya uko tukuganiriza niba uvuga uti azajya akubita eshanu nkubite izindi eshanu tuhamenya uko tukuganiriza ariko dukeneye ukuri ku kibazo gihari umwe yivemo avuga ati nari namubeshye ko nkunda muvi ariko si nkunda muvi ambabarire cyane yego avugisha ukuri kugira ngo mumenye ukuntu mumufashe exactly
ni nabyo byonyine byafasha, ariko urumva iyo tuganira twe turavuga tuti kapo zose, kapo z'iki gihe, ariko ntibisa, ntibisa pe, ntibisa, bisaba ko ni nayo mpamvu dukangurira abantu gushaka abajyanama. Emera ugira umuntu akunze, emera shakisha bikuvune, ntabwo mvuze abantu, mvuze umuntu, umuntu aba mu bantu bivuze ngo nta gupfa gutoragura, ariko mu by'ukuri uwo muntu wahisemo, emera twese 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 twese, nanjye ndimo, hari igihe gucya byaducanze, hari igihe bwira byaducanze, ukeneye umuntu, ukeneye umuntu akakuganiriza, akakubwira ko uko abyumva, ukaruhuka ukabisohora, ukamenya ibyo ari byo, ariko niba ari ukugumana nyuma wahura n'umuntu ukanamubeshya ukamubwira ibitari byo, ntabwo rwose ntabwo byoroshye. Tunibuke ko hanyuma uriya mu kitoke ego komeza ma tunibuke ko hari ibyo tuba twe tuzi, ku buryo umuntu akubwira ati iki kibazo mpuye nacyo, nahuye nacyo umunsi wa mbere, nahuye nacyo muri fiance, nahuye nacyo no mu bukwe, ariko ndakomeza ndavuga nti ubu ni uyu nguyu kubera ko bakoye, nambaye ivara, byarangiye ntacyo nabikoraho. Dufite abadamu benshi bakubiswe, bakubitiwe mu bukwe. So niba bagukubise urushyi mu bukwe, uratekereza ko mu rugo ruraba ari urushyi cyangwa bizaba biri muri pluro, bizaba biri mu bwinshi? So ibyo byose ni ubwo babanje communication hagati yabo, hari ibitagenda yabibonye byanze, yegerewe ndamarene yamuganirije ariko biranga, ati dusange pasiteri, ati ese muri iyo kese umwe yanze, ashobora kuba umugabo cyangwa ashobora no kuba umugore, bombi bashobora kugira amakosa, umwe yanze iyo help uri kuvuga y'uwo muntu wa gatatu, umenya umuntu abyitwara mu gute? Mu by'ukuri iyo tuvuga help ntabwo tuvuga babiri, kuko ntabwo iteka ryose bumvira rimwe. Ego ni wowe yaba umugabo cyangwa umugore wabanje guhura n'ikibazo ugahitamo uburyo bwiza bwo kugikemura, kimwe n'uko ushobora guhura n'ikibazo ugahitamo uburyo bubi bwo kugikemura, cyangwa ugahitamo kubana nacyo gutyo, cyangwa ugahitamo kumva uri umunebwe udashaka kugira icyo ukigikoraho, wumva yino. So ni choice y'umuntu ku giti cye, so iyo choice iraguherekeza ukagenda ukavuga uti of course igitekerezo cya mbere ukiri kumwe n'umugabo cyangwa umugore ni uko wamusaba yuko mubijyanamo, ariko igihe aramutse yanze ni nk'uko waba murwaye mu rugo mukagera mutya mugafatwa n'ibicurane cyangwa n'indi ndwara, hanyuma ukabwira mugenzi wawe uti tujye kwivuza, akakubwira ati no, njye sinshaka kujya kwivuza. None se wahitamo iki? Wamubwira utereka ubwo wanze kujyayo nanjye ntaho ngiye dupfe? So ni inama ya mbere yari nziza, mwasobanukiwe ko murwaye indwara mwayimenye, none murashaka kujya kwivuza, wenda hari n'ibindi n'izindi nkurikizi mutazi, mugira ngo abaganga babafashe kumenya ibyo ari byo, aranze wowe urivuza, wowe umwe mu muryango urivuza, ugende ushakishe igisubizo ku Mana, ushakishe igisubizo mu bajyanama, ushakishe igisubizo mu bitabo, ushakishe igisubizo mu mitekerereze, ushake uburyo uvuga uti ariko ni gute nahindura ibi bintu. So ni bya bindi nyine ugerageje gutera intambwe Imana iramusanga ikamufasha igasunika, so urumva ntago yamureka, ntago yakureka, ntago yakureka, n'abantu ntibakureka, n'inshuti nzima ntizikureka, kuko uba urimo kurwana urugamba rwo kubaka aho gusenya. Iminsi iragiye, iminsi iricumye, urimo urashaka igisubizo, mugenzi wawe ari hariya, urarwaza rwaza, uramukundisha kariya, uramubwira se wowe ukunda iki? Ageze aha arakubwira ati ngenda ndumva ashaka ko tubikora gutya, sibyo? Marigre yuko uri kwivuza ariko akubwiye we uko abyumva icyo yifuza ko cyabaho, usanze ari ikintu
wowe udakunze cyangwa udashaka kubera ko ari wowe uri kwivuza, ese wakwakira icyo kintu ukemera ibyo mugenzi wawe akunda? Tuvuge urugero, njye sinkunda umupira, umugabo wanjye akunda umupira, akunda siporo muri rusange. Iyo ndi kubireba ndasinzira, ndiyanuye, ariko kuko abikunda ndaza nkamwicara iruhande. Nicyo gisubizo. Ubwo mvuze akantu keza, umupira, siporo, okay. Ariko ashobora kuba ikindi, ushobora kuba muvize ubwicanyi, ushobora kuba kujyana mu kabari, muri buwate, anything. Akakubwira ati njyewe nicyo kinshimisha, numerekeza nahe nzanguherekeza mama, izo kese ntituzize zibaho, right? Akaba yamwimpoza ikintu ati njyewe ibi nibyo nkunda, ubyakire gutyo. Ese kugira ngo bumvikane agomba kwemera icyo kintu? Ndatekereza hagomba kuba mu bwenge, yego, hagomba kuba mu bwenge bw'Imana, kuko iyo tugiye kubakana na bagenzi bacu biba bivuze ko tugiye kubaka, yego, ntabwo tuba tugiye gusenya. Yego. So umuntu rero ugezeyo agafatwa n'ikibazo cyo mu mutwe, akakubwira ati mfasha, mfasha aya mabati tuyakureho, ugahita umubwira uti yego, genda umugore wumvira tuyakureho, njyewe ndumvira cyane tuyakureho, ndaganduka. Njye ntabwo ntekereza ko waba usohoje inshingano yakujyanye, ntekereza yuko waba ushenye kubera ko umuntu yagize ikibazo cya mental mu mitekerereze. So ugomba kureba ukavuga uti ariko mu by'ukuri ikintu uyu muntu ari kunsaba ni igiki? Aransaba kureba umupira. Birantwara iki ninde w'umupira? Ndasinzira, ndasinzira, ndyamye ku bibero bye, you know, akunda muvi, muvi, muvi zicana, ndahumiriza, you know, aho mfite ubwoba. Hari ibintu biri useless, useless, bitakwiye kudusenyera. Mu rugo hari ibintu dufata, tuba dufite ibiseke bitandukanye, tuba dufite ibiseke byo gushyiramo ibintu. Umugani wa perezida wacu w'u Rwanda duhitamo intambara turwana, ntabwo ari ugupfa gufata intambara zose, ibintu byose ngo tubigire intambara. So ugomba guhitamo, ese iki kiranyubakira, iki ngiki nzagihagarara, ese iki ngiki ni ikintu kiri aho gusa gisanzwe kiri mu marangamutima y'umuntu kiri bumushimishe gusa, nta nicyo kiri burumware, iki ndagikora. Hari ikintu yambwiye none cyambabaje, ariko gishobora kwibagirana n'ejo, ntacyo kivuze, ntacyo cyica, ntacyo gikijije, shyira muri puberi, you know. So nta mpamvu zo kwitegura intambara. Yambwiye icyo nashaka, yavuze icyo nashaka, kuki jyewe namubwiye ikintu ntacyumve, none akaba ambwiye iki ngiki, nanjye ndumva nashaka kumva ibye. Ni ikibuga cy'intambara already, ibintu byahindutse, ntabwo turimo kubaka, turimo gusenya. Uyu mugabo cyangwa uyu mugore arashaka ko ajyana na mugenzi we gusenga, undi ntago ashaka kujyayo rwose, ahubwo bigeze n'aharabwe ati nawe ntukajye. Onurayini iremewe cyangwa arasunika, ntabwo ariko akuvanaho amabati. Ndatekereza yuko igihe umuntu yatangiye kwinjira, ubundi mu by'ukuri ni uko wenda abantu ingo cyangwa se abubakanye badakunda kuganira no kwigishwa, ibindi byose turabyiga uretse urugo. Ariko ubundi hari privacy, hari ubuzima bwite bw'umuntu undi muntu atemerewe kwinjiramo. Kwinjira muri telefone y'umuntu, kwinjira mu byemezo by'ubuzima bwite by'umuntu, umuntu kugeza ubwo umubwira ngo ntabwo ukwiye koga, ntabwo ukwiye gusohoka, ntukwiye kujya mu bandi, ntukwiye kujya gusenga, ibyo ni ihohoterwa. Ni ukuvuga ngo ubundi bagombye kubifata, ni ibyaha mu by'ukuri, ni ibyaha. Kuko ntabwo kwica umuntu ari ugufata ijosi ngo urikure, ushobora kwica umuntu emotionally, ushobora kwica mu marangamutima, ushobora kwica umuntu mu mitekerereze, ushobora kwica umuntu mu buryo butandukanye. So iki kintu abadukurikiye bacyumve, guhuza ni byiza, kuba umwe ni byiza, ndetse ni n'icyemezo
rwose cyiza Imana yatugiriye kugira ngo tube umwe, ariko tube umwe ku mahitamo, ku bushake, nta gahato kagiyemo. Yego. Tubivuze ngo njyewe rwose ndi njyewe, umugabo wanjye niwe duhuza ku bushake. Kandi duhuza buri munsi. Tubihitamo tukavuga ngo uyu munsi turahuza mu mwuka, turahuza mu bugingo, turahuza mu mubiri, turahuza muri buri gice. Yego. Tukabikoraho umurimo, nkavuga nti ndabikoraho umurimo aha, nawe ubikoraho umurimo aha, kubw'ubuntu bishobora gukunda. Ariko igihe bidakunda ni ikibazo cyinjiye. So ntabwo ari ikintu rero ngo none urunaka ntabwo uzi ndi gusenga ngo azabireke, wagira ngo umwe yamizundu ndaba mu ihohotera n'ibintu bitabaho. Umuntu wa hari ibyo wamubuza, ariko hari ibintu, hari ibyo mwaganira mukavuga muti ibi ngibi, ariko kubuza umuntu ni ukumubuza kurya, ni ukumubuza guhumeka. Rero uyu munsi ngiye ndakubwiye ngo ntuzongere kurya ibi ngibi, ndashaka kurya ibi ngibi, kandi uzajya ubirya amasaha. Gusa urumva uwo muntu aba ahari, ariko nyine muri sisiteme nyafurika cyangwa se z'idini nyine, nta kundi kwihangana, ukomeze usenge, utegereze, wihangane, nicyo. Ariko mu by'ukuri abantu baba bakwiye gutera intambwe bakabiganiraho, ntabwo ari byiza. Okay, noneho mama, habayeho gukomeretsanya, habayeho kwihangana kuriya uri gushakisha igisubizo, uriya wundi rwose byanze ntibimureba, urashaka kumbwira ko hatagenda hamo akantu ko gutakaza urwa rukundo wari umufitiye? Ntabwo urukundo mu Kinyarwanda ntabwo rugira andi magambo. Ntabwo niba umuntu waramukunze ntabwo byoroha yuko ushobora kudakunda uwo muntu. Ariko urabona amata, amata ushaka amazi ugashyiramo, ariko umuntu iyo yabonye n'ubundi asanga yera, iyo abazavuga ati hariya hateretse amata, ariko ayo mata arimo amazi. We murabyumva? Urukundo urukundo umuntu iyo wamukunze uba umukunda rwose, ariko ibyo agukorera, ibyo umukorera bituma urukundo ruba konk, ruba ru uvuga ati aya mata ni amata nyamata kabisa, aya mata ni amata, cyangwa se niki cyabaye kuri aya mata, niki cyabaye, habaye iki, byagenze bite, you know. Ni ibintu bigenda bitakara, bigenda gake gake, bigenda gake, umuntu akageza ubwo yishakamo uburyohe akabura, cyangwa akabushaka muri mugenzi we akabura. So ibyo bigenda bitakaza. Yes. Urukundo rwagiye, ariko uwo niyo wabireba ubona ari ubuzima nyine, usanga bari aho babanye bameze neza, baba bafite ibyo bahuza n'iki, ariko bo ubwabo barabizi ko amata yabo ari mw'amazi. Ariko bimenywa n'uwasomyeho. Ntabwo byoroshye kumenya ngo ariya mata arimo amazi, ni bya bindi twe dukora kubera ibyo twamenyereye, ariko uwasomyeho arakubwira ati ntabwo byoroshye rwose, kugira ngo tuzajye kubimenya ababaye umugezi. Yego. Hari akantu numvise unyibukije, umuntu umwe ngo bari bageze muri parikingi bombi, umwe abona ngo agiye gufungurira undi modoka, yego, akubita umugabo w'inkokora ati wabonye abandi babafungurira imiryango bakabasohora bagafunga, arangije bahita barahura gutya bavuga, yavuga ati wowe baracyagufungurira sha, ati reka da, ati umuryango warapfuye, imodoka yarapfuye, ati bisaba ko bama agafungura akabura gufunga. Ariko yarihishe umugabo ibyo biba ku bantu benshi, njyewe hari n'abunzi benshi cyane rwose, hari n'abo twumva batandukanye, ni kesi zihoraho, kesi zihoraho. None se mama, twinjiye
reka mvuge muri sujet nyirizina icyo twifuza gutendaho cyane uru rugo rwacu mu miyaga mu misozi mu mataba mu muriro byose ariko ruracyahari bacyahagaze bafite kurera abana bafitanye ama projet bafitanye izonzo bafitanye ibyo bintu madeni n'ibindi nta gutandukana bafite nta nuko bateganya rwose biringiye imana reka tubivuge gutyo uru rugo nubwo mbivuze ngo biringiye imana rimwe na rimwe aba ari uwo nguwo umwe wihambiriye nyine kugira ngo arebe ko rwakomeza wenda rugakomeza uru rugo rwabayemo ibitutsi urumo rugo rwabayemo gushwana kutumvikana kwinshi ese hari igaruriro turebye muri ibi bihugu turimo turebye n'iwacu byarahageze ubona hari igaruriro ryabaho kugira ngo urwo rugo rwongere gusubirana niba hari n'ubuhamya ufite wenda budusharinga sinzi ubuhamya buba ari bwinshi ariko wenda reka twe kuvuga ubuhamya tuvuge reyalite igihe cyose urugo ruhari rukaba rukiriho urugo rugihagaze narugereranya n'umuntu umuntu akiriho agihumeka wirinda kugira ibyo uvuga rero uravuga uti uyu muntu azakena ejo ugasanga urimo uramukorera ukavuga uti uyu muntu azakira bugacya yapfuye ukavuga mbese ntacyo ubiziho urugo as long as rugihumeka ni ibyarwo n'imana so kumenya rero kuvuga ngo ntabwo ngo rwavayo ngo ntirwahinduka ngo aho rugeze ndumva bidashoboka ndagira ngo mubwire ngo birashoboka rwose rwose ariko rukorwa kugira ngo rukunde rwongere ruryohe rwongere rube uko rwifuza ntabwo rukeneye ikiganza cy'imana gusa ndibaza mvuze amagambo akomeye ntabwo gikeneye ikiganza cy'imana gusa hakenewe ko imana intervininga cyangwa iza ariko ba nyiri urugo bombi bahaguruke bakore urugo rwabo bafate icyemezo imbabazi ziravahe imbabazi like habayeho gukomeretsanya cyane erega uyivuze gukomeretsanya ni impande zombi ese bose n'abafite ibisebe niyo mpamvu navuze gukomeretsanya yes hari ibyaturutse hari ibyaturutse hamwe se barakwavuye hari ibirwara byatewe nabyo hari habayemo utuntu twinshi ariko turashaka kurongera gusubira mu murongo ntabwo twebwe dufite ubushobozi bwo kugira icyo tubikoraho ariko mu ijuru hari imana yintaveninga navuze ngo ishobora kuza bagihumeka ikagira icyo ikora ariko ntibazategereze imana yonyine bagomba kubaho ubuzima buvuga ngo ubuntu bw'imana buramutse buje bukanyereka igikomere cyanjye bukamwereka igikomere cye bukatwereka icyo twabikoraho it's our time guhaguruka tukagira icyo tubikoraho ariko ukuri guhari ni uko umuntu yibwira ati njyewe urugo ntabwo bimeze neza ariko ubwo imana ningirira neza ubwo bizongera bimere neza like bizikora kandi ntihabeho izo efo urugo ntabwo rwikora bararukora ntabwo rwirema bararurema so hagomba kubaho umuntu uhaguruka avuga ati ishusho nifuza y'urugo ni iyi ibi bikomere byanjye ni kimwe mu bintu birimo gutuma urugo rwanjye rutamera uko rumeze ubuzima nanyuzemo cyangwa ubwo ndimo kunyuramo ibyemezo mfata ni kimwe mu bintu ngiye guhindura none mana mfashe aho hantu urugo rurahinduka so ikintu ubwo ndimo kurwanya ni ignorance kwignoringa ibintu byose ukumva ko ntabihari hanyuma kandi ubwo nibiba nyine imana izaba yaje ibikore ariko ubu ngubu nyine you know like ibibazo birahari bishobora kuguturuka cyangwa kubituruka ku mugenzi wawe ndetse ukaba utabifiteho na control ntacyo wabikoraho ariko at least bimenye vuga uti ariko njyewe uruhare rwanjye mbimeze neza aho ibyo ntarimo gutunganya nibyo ntafitiye capacity nibyo ntafitiye ubushobozi ok ubwo aribyo ntafitiye ubushobozi imana nihabe
ariko ibyo mfitiye ubushobozi ndimo ndabikoraho umurimo nanjye sinishoboye sindishyashya ariko ndimo ndasaba imana ngo inkoremo umurimo kandi ndimo ndagerageza uko nshoboye tugomba kugira icyo tubikoraho abakera bicaga ikiro bakagenda bagasaba imbabazi abakuru bakabakubita cyangwa bakabahana bagatanga inka z'ibyaha bakoze habagaho rukaba rutaryoshye rugoye ariko kuko bemeye kurugumamo bakagira icyo barukoraho ariko gufata urugo nkaho hari undi ugomba kugukorera devoir hari undi muntu ugomba kugukorera iyo homework hanyuma ugasa naho mu blaming ko ntacyo yabikoze urumva naragerageje ariko umugabo wanjye urumva naragerageje ariko umugore wanjye urumva twaragerageje ariko abana bacu urumva ni ukuvuga ngo twasubiye muri Edeni gutungana intoki buri muntu aravuga ati sijye ni nakunda ati sijye ni nakunda ati sijye ni naka ariko ndatekereza ko izina rya ministry yawe cyangwa se cano yanyu risubiza byose mu by'ukuri ni umuntu wamaze shift yes nje namaze kuba shift namaze gushipingwa namaze guhindurwa namaze gutunga ndi muri urwo rugendo by the way sindanamara ariko nubwo ndi muri urwo rugendo ndifuza ko n'abandi bamera nkanjye yes hari uko kuntu uvuze ko buri wese agomba kugiramo uruhare aho byanze mwembi murimo muragerageza yego ariko byakomeje byanze niho hinjira ya intervention ya wundi wa gatatu nkawe bakaba bagushaka ugatangira kuba wabafasha yes urumva habamo ibintu byinshi iyo ufite ubushake ushakira ahantu hashoboka uravuga uti umujyanama ndamukeneye kuko utari ku gitabo iki n'iki nagisoma ukavuga utari ku buntu ntabwo nkeneye filime za katuni cyangwa se nkeneye utuntu ubu nkeneye ibintu biri bijyanye n'umutima wanjye urumva dufite ikibazo gikomeye nta nubwo dufitanye ikibazo n'abo twashakanye dufitanye ikibazo natwe ubwacu ntitwiha umwanya ntidufite umwanya ntitwiyizi turaho gusa turajagaraye hanyuma tukumva yuko ariko abandi bantu abandi gihundi to be honest baze nyuma yego ubundi wowe urinde urinde bimeze bite ubanye nawe gute ese muraherukanye wowe nawe kokantu mama so ni ikibazo rero gitangaje cyane ugasanga mu by'ukuri umuntu yarifashe yihindura ahantu mukaba arifungira narishyingura ariko akagumaho nyine ari ikintu cy'ikibiribiri kiraho gishaka ko undi muntu agira icyo babana bagira ibyo bakora ni akazi gakomeye ni ikintu gikomeye imana bidufashemo mama hari ubuhamya wigeze kugira wenda ugafasha couple ntabwo twavuga amazina birumvikana ariko ubona byarabaye wose bigeze ahantu hanyuma wajya ukuntu ukabona rurazutse rubayeho of course harimo imana ariko harimo na efuro z'abantu n'umuntu wa gatatu wenda wabafashije nkawe cyangwa undi hari ubwo waduhaho urugero kugira ngo umuntu uri kutwumva aka kanya wari uzi ko ibyo biri wose wumvaga ibye byarageze ahantu nta garuriro rihari yumve ko hakiri icyizere cyo kuba byakemuka nk'urugero waduha ariko utaduha udashyize wendamo amazina kugira ngo ntabwo byoroshye wenda navuga muri rusange ntabwo nkunda kuvuga ubuzima bw'umuntu ku giti cye ariko muri rusange dufite abantu benshi bumvaga ko bidakunda ko nta rukundo ruhari ko umuntu adakunzwe ati akabyumva rwose akavuga ati jyewe umugabo yaranyanze yambwiye ko ndi mubi yambwiye ko nta n'ubwiza mfite yambwiye ko nta ibintu byose nyine yabwiwe ariko akaza gufata process yo kwiga kumenya uwo ari we akikunda agakaraba akambara hagacya turabafite rwose agatangira guseka umugabo agatangira kumwati ninde murimo kuvugana
ninde muri iki gihe murimo kuvugana agatangira gukurikirana bagatangira ibintu bigatangira bikongera bikaba bishya umugore agaba akongera akamubwira ati ewe urasa neza ya magambo yabuze akayamuha ariko kuko not kuko yagiye kubwira umugabo ati ariko mu by'ukuri nk'imyaka myinshi mu buhamya dufite buri muri iyo cadre nababwiwe cyane n'abagabo ko ari babi cyane kuri mubi kuteye isesemini ariko mu by'ukuri akazagira amahirwe yo kumenya ko ariko uzi ko ari byo koko ese ubundi ubunteye ese ubundi ubundasanye ese ubundi ubu byagenze bite ariko uzi ko ndi mwiza koko uzi ko ndi mwiza agakaraba akambara akireba akishima akabyibwira akagira gute ubuzima bukavayo ubwo buhamya turabufite mu by'ukuri ku bwinshi dufite abo bacaga inyuma abo bacaga inyuma akamuca inyuma kandi murabizi ko icyo kintu kibabaza cyane ariko umuntu agahaguruka akavuga ati ubu bintu birakomeye reka njye gusenga reka ngishe inama n'ibiki bazasanga kumukurayo yego habamo ikiganza cy'imana ariko hari n'utundi tuntu gake gake tujya dushingiraho natwo ukabona umuntu arongera agarutse ati rwose ati sinzi n'impamvu wewe bagiye no kurirere bazabona umugabo watanze ubuhamya wakubitaga umugore akajya yumvamo akajya amubwira ko nta n'ubwiza nta n'icyo afite nta n'icyo ari cyo akajya anamubwira ati rega nzaguta nzashaka undi ariko umurebye kuri Irere TV aho ngaho arimo aravuga ati ubu koko nkanjye ninde mugore nari kubona urutuyu arira asakuza avuga so hari igihe Imana ibahumura amaso hari igihe hamwe no kwikunda no kwiyakira kwawe hari ibintu bihinduka hari n'igihe ushobora no kuba n'indaya wa mugani wari umugore wambwiye ati njye nabaye n'indaya nkajya njya kubaza izindi ndaya ngo mwitwara mute kugira ngo njye kunezeza umugabo atari ko namunoza so ibyo bivuze iki bivuze ko ntabwo ukoresha ibyo wumvise byose ngo ubashe gufata umutima w'umugabo oya ntabwo bikunda kuko ushobora kubifata byose ntibigire icyo bikumarira ariko hamwe n'ubuntu bw'imana hamwe no gusenga tubivuge twongere tubisubiremo hamwe no gufata ubuzima bwawe bwite ukavuga ngo njye mushyize ku murongo hamwe no kureba mugenzi wawe icyo abura n'icyo akeneye ukagitanga hari igihe imana yatabara so dufite ubuhamya bwinshi kabisa uko kwiyanga kwabayeho niki cyamukomvense kugira ngo avuge ngo you know what ngiye gutangira gukaraba ngiye gutangira kumera neza ibintu ambwira mbitesheje agaciro mu izina rya Yesu ngiye kuba njye urumva warumbajije biturutse ku muntu uri kubafasha cyangwa warumbajije jyewe abo mfite so abenshi ko warumbajije ati mbese abo ufite muri za kesi zawe abenshi rero jyewe bashingiye kuri kiriya gitabo nanditse cya Hidden Gold cyangwa Golden Family byongera no ku buhamya bwanjye bwite ko nagiye mbaha ubuhamya nkababwira ukuntu njye nakuze bambwira ko ndi kabi cyane hanyuma ukuntu naje kumenya ko binkomeretsa cyane n'uburyo naje kumenya ko ndi mwiza cyane so ubwo buzima bwose ndabuvuga rero hari abantu benshi byagiye bifasha noneho bakamamagara bambwira bati ngaho mbwira ubu se ko umugabo wanjye ambwira gutya na gutya na gutya na gutya rata nanjye naba mwiza rata nanjye ndi mwiza so bamwe na bamwe nanahura nabo nkabona ni ibirori pe kuko ntabwo igitutsi ntabwo ugutuka abanza gushingira kuko ubusa ashingira kuko atekereza kuko twese turi beza ngira ngo nawe urabizi twese turi beza cyane ariko nyine umuntu ashingira ku mitekerereze ye n'uko yaramutse akakubwira ati ariko njye nkurikije uko ndireba urasa nabi urumva ni wowe ugomba kwibwira ukavuga uti ndi mwiza ndasa neza ndasa neza pe njye hari abantu babimbwira nkavuga ngo no nkamuhindukiza ntihindukira agahindukira nkamwitegereza ni wowe babibwiye aba ko satani uri mbwa kabisa ugahita umurema ugahita ubibona ko so uko kwegera abandi biradufasha ibingibi urimo gukora ubu butumwa urimo kuvuga it's not ntabwo ari ibintu bidafite icyo bimaze hari umuntu bizafasha
hari ibitubikora mu buryo butandukanye rwose ariko motive kidusunika kubikora ndatekereza n'abadukurikira bagomba kumenya ko rwose dufite ibyiringiro kandi dufite ubuhamya hari abo bikiza hari abo bizakiza hanyuma kandi umuntu umwe abashije gukira mu marangamutima agakira mu ntekerezo agafata icyemezo dufite abagore benshi njye mfite abagore benshi bari baricaye mu rugo bagabo barababwiye bati wowe ntugakore Mana njyewe nzakora wowe ntugakore ndababwira ni rero niba umugabo afite amafaranga akaba afite akazi kenshi akaba yakubwiye ngo usigara mu rugo nta kibazo ariko ujye wigera ugerageza nka saa munani ukarabe wambare wisige neza uhita usohoka nk'ugiye mu kazi ugende wongere ugaruke kuko nugumaho uzahagwa uzarwara depression so ukeneye gusohoka ukagenda ukajya ugenda ukasa n'uwagiye ahantu ukinjira mu ma supermarket ukagenda niba nta n'amafaranga mukeneye ariko make sure ko wasohotse make sure ko wahuye n'abandi make sure ko utaheranywe n'uwo mwijima wa wenyine so ni ibintu bitandukanye abantu bagomba kumva kugira ngo ubwiza bugaragare by the way niba umaze icyumweru utava mu rugo ndagira ngo nkubwire yuko uzatangira wambaye buke wambihengame bukisutiye ibisige buke bigisumbane bike umugabo najya yinjira ajya yibaza ati uyu ninde izina rihinduka uve kuri jya kujya kuri jaki uve kuri jaki ujye kuri jaki rindi bigucange rwose ni ukwigira ni ukwigira intero ni ya yindi ni ukwigira twishakemo ibisubizo ibintu umuntu ari kubyumva ashobora kugira ngo ni ibintu bidakora njyewe njya kukumenya n'umudamu wari wanyoreje ubuhamya bwawe noti bwawe yari yanyoreje ikiganiro wagiranye n'umukobwa ugiye kurushanga uri kumubwira uburyo agomba kwikunda uburyo agomba kwiyitaho agomba kugira gute ambwira ati yari arimo aganiriza uriya mukobwa ariko njyewe nimbi y'ibyanjye aturetse nsimbukira muri dushe ako kantu muzakwiye dufite benshi cyane ariko benshi cyane ntimugire ngo ni pasentage nkeya ni benshi cyane umuntu urumva twese n'abagabo kandi barabizi by the way barabizi iwabo barambwira baturimbwa ejo bakongera baturimbwa akajya agenda yumva ariyo kandi atariyo ariko akabyumva akaba atabyemera ngo yaba yavuga ati ndimbwa ariko nyine bagabo ntagire ibitekerezo bya kigabo atanga kubera ko barabimubwiye bimujya mu bwonko so akeneye izindi mbaraga zo kwibwira buri gitondo ati ndi umugabo ariko burya n'impamvu ndi umugabo dore ABCD njyewe ntabwo nananiwe ABCD ibyo bintu uko abyibwira agenda ababyo ikintu kitwica cyose gica mu myumvire hari uyu mumama yamaze gutabwa n'umugabo we byaranze muri ibyo byose tuvuze iyo porosesi ya hiringi byose byaranze umugabo aragenda arashaka izo kese nazo turazifite arashatse yewe mama aranabyaye umwana wa mbere yavutse n'uwa kabiri wa mugore yanze gukura aya maso ari gusenga amanywa nijoro ni ukuri izo kese ndazivuga imbeho kuko zirahari arizo nzi uyu mupapa arabyaye bwa mbere arabyaye bwa kabiri wa mumama amafoto aracyamanitse muri saro ari egisipekitinga ko uru rugo ruzongera rubeho ni iki kintu watubwira aho hantu uwo mumama akwiriye ikamba akwiye gushimwa n'umumama w'intwari ni umumama mwiza ni umumama udasanzwe nakomeza ategereze umugabo naza bazongere basubirane kandi nta depression afite ariyubatse neza kabisa wazi ko uyu mugabo n'uwanjye agomba kugaruka ndajya ku mavi ndamwandikira nzayamuhamagara nashaka yanga kwitaba nzamwohereza amafoto y'abana nzayamuhereza ayanjye afite icyizere pe kuri urwo ruzongera ukabaho niba akora iyo mirimo noneho afite depression niba akora ibyo bintu
nari namushi ubundi nari namushimye yuko yagumanye abana niba barabyaranye. Nari namushimye yuko yagumye amanitse amafoto ya uyu mugabo we, namushimye yuko yatuje kandi agakomeza gusenga Imana ngo imugarure umugabo ko amufiteho uburenganzira nta kibazo. Yewe. Ariko niba amukurikirana akamuha ama message agakomeza kumutota ubwo buzima, noneho ntabwo ibyo akora ari byo, arimo arahohotera. Ntabwo ibyo akora ari byo kuko baramutaye. Icyo yari akwiye gukora ni ukwitoragura. Iyo bagutaye ntabwo ubafasha kugenda ngo nawe wite, ahubwo uritoragura. So, kwitoragura ni ukuhaguruka yiyakire, avuga ati ubu njyewe nari mu kanaka, ubu mu kanaka yagiye kwa kanaka, kandi babyaye, kandi babanye, kandi byarangiye. Okay, so aga amafoto y'inyamanura ni papa w'abana banjye, igihe twamaranye yambereye umugisha, nta nicyo bintwaye cyangwa se birakintwaye, ariko nzajya ndira nihanagure. Ariko ngiye kubaho ubuzima bwanjye, ngiye kubana n'Imana se, ngiye kubana n'abantu beza, ngiye gutangira gushaka ubuzima bwe, ngiye gukira iki gikomere, ngiye kwivuza kuko ararwaye. Tubyemeranye, ararwaye. Ntabwo umugabo yasohotse mu nzu ngo agende usigare ubyina uvuga ngo ni akazi kawe, cyonzi icyo ni uko uri umu cyonzi icyo ni uko uri umugabo wanjye tu naho uzagenda kurahiye. Ibyo ni igitwenge gitwikira umubabaro. Harimo depression. Yes, ni igitwenge gitwikira umubabaro, ni uburyo bwo kwirwanaho no kwirwariza habe n'ubwo Imana yaba yaraguhaye isezerano. Iryo ni isezerano ryawe n'Imana. Just pray. Yes, senga itware neza, ikunde, iyakire, ivuze, ukire ibikomere Yego. kuko warakomeretse. Yego. Warakomeretse Yego. rwose. Ndetse niba na ngombwa ukabona impamvu zo kurekura, urekure kuko none se umuntu uko ari mu maboko y'undi muntu, hanyuma ushobora kugira gutyo ukarekura, hanyuma Imana ikavuga ati undekuriye mu maboko ariko witwaye neza, warasenze, wabaye umuntu mwiza, nanjye uyu muntu ndamukugaruriye kuko ndabona umukwiriye. Aragarutse. Imana ikamukugarurira. Bibayeho ko agarutse. Yego. Ubwo rero bibayeho ko agarutse, si wowe wamusengeye se? Nta gitangaza gihari. Ngo urakira Urakiye. igisubizo cyawe. Niba ari wowe, koko ari cyo cyari icyifuzo cyawe. Njye ndumva nta uwo mama rwose we ameze neza cyane. Meze neza cyane, ahubwo hari aho yasohoka ntagaruke. Kuko niba yasohotse akabyara rimwe akabyara kabiri, ntago bose bameze nka wa wundi bahora bamanika amafoto, hari abayamanura Yego. bakayamanura bakayabika, akavuga ati okay, ubu nanjye reka nshakishe ubundi buzima. Uko mbigenza. Ibyo nabyo birashoboka. So ni kezi zitandukanye, ariko bose bahumure, ni kesi ziba zabaye batagizemo uruhare, n'ubuzima bakomeze bashaka Imana, bashaka abajyanama, bikunde nubwo bigoye. Ntabwo ndongera kwinginga abagabo cyangwa abagore batabwa nabo bakitakaza. Ndabinginze, nibaguta ntukitakaze. Yego. Ujye witoragura Baguta ubuntu bw'Imana, buburaza bukakwitaho pe, bakwitaho rwose. Azamira ukazuzuza ahantu hose, ukajya Oh, wibuza yani kwikingisha. biterwa n'uko igikomere aho igikomere cyawe kiri. Niba hari kiri aho utareba, miruwaro uzagure nyinshi. Ariko rwose niba uvuga uti sha untaye ntacyo wamburanye, then komeza, hari ibyo ubura ushobora gushakisha. Urabizi ntabwo dushaka bintu, Yes. amagambo atubwirwa ntabwo ari amwe. So ushakira aho ikibazo cyawe kiri, kandi rwose birakemuka. Iyo tuvuga ngo Yego. birakemuka, ntituvuga ngo abagabo baragaruka cyangwa abagore baragaruka. No, tuvuga ko Eh, mwongera kubaho. hari n'igihe bitemera. Hari igihe bitemera ariko mubeho, Ukisama. ukitoragura, ukiyakira, ukikunda,
ukinogereza uka ubuzima bugakomeza ubuzima bugakomeza tugarutseho twatangiriye kugira ngo dusoze uyu mukobwa uramurinda gute mbere y'uko arwinjira uhe wamugiriye na uje utarashaka uyu mukobwa ugiye gushaka uramugiriye inama iteguye urugo agiye kwinjiramo nibyo azasanga umukobwa utarashaka umukobwa utarashaka we ibye biroroshye ni ukudufasha akaba yatwumvise akikunda cyane mbere y'uko yifuza ko bamukunda ko biragoye gukunda umuntu utikunda biragoye kumenya umuntu utizi biragoye biragoye kunyura umuntu na rimwe atigeze yinyura biragoye biravunanye kandi birabavuna abakobwa murabizi birabavuna pe birabavuna uragenda ukajya gushakisha ko bagukunda bazi ugasanga ntuzi uko bari bugukunde ntuzi uburyo ukundwa ntuzi nta bintu na bimwe bigeze wandika ngo uvuge uti at least ndashaka ibintu 20 bya bindi tuba twaranditse muremure mugufi inzobe butoya bya bimwe byose ukareba ukavuga ati ariko muri ibi bintu by'ingenzi ni ibihe ntuzi ibintu nibura bitatu by'ingenzi uvuga uti umva ibi ni ingenzi nabura ibindi bisinabiri umugabo uramutekereza nk'aho azaba agukuye kure mvuge gute azaba agukuye kure umugabo azaba agukuye kure no umugabo yari akwiriye kugutwara yumva atwaye umugisha yari akwiye kugutwara avuga ati mana we imana irankunda koko ariko kugutwara uvuga uti mana yanjye ngize amahirwe mbonye untwara yo ntimuvuge batari ko ari buti woya yibye nde bati nyamara uriya muntu n'umuntu utashobotse uti gute ko ari mwe mudashobotse so simvuga ko ibivuzwe byose byemerwa ariko umuntu ugitekereza mu gihe utarashaka shyiraho ingamba shyiraho ibyo wumva by'ingenzi tekereza neza nibura bitatu ntabwo uzabibona byose biriya byose wakopuroye ntabwo uzabibona ntabwo uzabibona ariko nibura by'ingenzi uvuga uti ariko nubwo nabuze ibindi ari kwaka kandi aka kantu gafite icyo kavuze mu buzima bwanjye bukomeye hanyuma bambwiye ko ndi mwiza ariko ni ukuri ndabizi ko ndi mwiza bambwiye ko nakoze neza ariko n'ukuri nari nagerageje ibintu bashimye nibyo byari byamvunnye uri mwiza nibyo se koko ni koko se koko ubwo se koko nibyo none se ko nabonaga ngende mbariga ugende mbariga uzahunze harya imbariga babyita bati uko urimo kuvuga none se ngewe ko bambwiye ko iyo ngenda nsa naho ngaruka iyo komenti umuhaye niyo azajya abona ugenda nk'ugaruka so muhe komenti ijyanye like kwikunda kwiyakira buriya buzima bwose turimo kuvuga buhera icyo gihe cy'abakobwa buhera icyo gihe buriya ibyo uvuga nibyo buhera icyo gihe ibyo nibyo biduherekeza up to mu rugo ntugira aho ufatwa kubera iki kubera ko ntago wisobanukiwe uri aho ngaho gusa uri aho uzakora iki mu buzima sheri none se urumva ushaka gukora iki ntago mbizi ariko tuzambwira cyose nzagikora uri intebe bicaraho ntago bibaho none se intebe none se manya urumva tuzubaka he aho ushaka none se uratekereza ko ubukwe twabukora igihe cyose aho ushaka nditayari sheri ndagukunda cyane uraho gusa uri muzunga ejo numara kugera mu rugo uti ntangisha inama kugisha ati inama kandi kuva yakumenya yari asanzwe y'igipupe so tangira kare umuntu ikunde jya inama hakana emera baho oya wibe wibereho rwose uko nguko
umuntu akumenyera uko wikwishushanya we kugira ubutari we uraho ngaho uhora Yes. wigize utya nonese bizahoraho ba wowe yego utere twakiri gitereta hari utwo agenda agira ariko at least wikabya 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 Yes. wikabya ngo ubundi muntu ku Ngenda buryo ni umuntu icyizere kabisa. uzakugeza mu rugo azi kugira isuku murahagarara n'uko twabuga tishere tahantu nge nta wundi ibintu by'ibikungu kandi urabizi ko ntabwo ujya uhanagura aho wicaye ze umuntu umushyizemo yuko utajya ukunda ibintu by'imikungu akavuga ati ye mwagera yati umukungu gushera uti we ntureba my dear nibirebisha Nuko kwa kuri wazo uvuga tugitangira kugomba guhera hariya mu bujene fi cyane cyane tangira kare menya ibyo ushaka menya ibyo wanga vuga rya neza ry'ukurya ry'ukurya habeho utuntu duke ntabwo tutwanze utwo tuntu two kwimunyamunya mu kintu tubaho ariko wikabya kwiryamo gake wikabya ngo uhindure page ku buryo umuntu akuyoberwa ubwo ni abakobwa warumbaje n'abahungu n'abahungu vraiment n'abahungu rwose niba uzi ko ushaka umugore ufite mu mutwe gira mu mutwe ariko wowe mu buzima urashaka umugore nuvuga ari buvuge ati yego esha uriya mukobwa arankunda buri kintu cyose mvuze aracyemera hanyuma numara kugerayo utari kuwe ntabwo ujye ugira inama uti buriya impamvu y'uriya mugore musanga mu kabari uti ni uko angira inama uti uriya mugore afite ubwenge bwinshi n'uwawe arabufite ariko ntiwigeze umuha akanya ko gusohora ibitekerezo Yeah, that's true. si ibintu bigomba gutangira kare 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 Yeah. umuntu arakubwira ati turerekeza he turajya abakobwa bose bari kuvuga ati se sheri urabona tuzabigenza gute tuzagera gute utari ko se wowe icyo utabona ni iki koko ntabwo ubona ko njyewe ibintu byose ndi tayari ugatangira kumubeshya imodoka zitira ibintu byose ukabishakisha ibinyoma ukabirunda Yeah. dusoze njyewe nsigaye nsoza nsabira abana b'abadiaspora abana b'abadiaspora birukanka bakagira gute ngo babonye basenga ngo babonye basimbuka ngo babonye bagira batako kanya bakaba barateruye bateretse aha akigera aha ngaha agasobanukirwa ibyo ari byo atari ko rero buriya nta nubwo ari we nashakaga viza Yewe. sanga umuntu ngo uze ngo rugenze bite ngarahingutse mutekereze kabiri Yeah. mutekereze kabiri umuntu ushaka bimeze bite iwa iwabo ni he bimeze bite ni muntu ki mukundanye bingana iki aragukundira iki ese byakunda ko yabanza nawe akagera inahangaha akahaba akagera gute agakomeza akaguhitamo mushake strategy Yeah. mushake strategy zituma mutabaho ubuzima bw'amarira birababaje cyane ntibake cyane byungutse cyangwa se byagiriye umumaro ariko abandi barabafite benshi barahura n'ibibazo yego n'ahandi birahari ariko biragera mu madiaspora bikaba birebire cyane kuki uricara bikaba uti bibi buriya cyane uti wacu tuyamvugishije utuyagize gute si twebwe irungurira hari biki nta mwanya n'iki umuntu tugira ubwenge tugira ubwenge tugira ubwenge Yes. Wow. Oma, va toi mva ikiganiro wa mugani aganira kibaye neza cyane. kirekire sawa reka turekere naho gutaha turacyari kumwe Nukuri ngize neza, ngize murakoze neza cyane cyane. murakoze Tugerageje cyane kuganiriza uyu mama muri urimo yeah na strategy akoresha kugira ngo yongere ikunde ahagarare neza yeah no ndabashe kuba yamugarukira yeah n'ugiye atamugarukiye ajye kuri ya mavi nkuko wabivuze tugire abakobwa inama nibaza ko tugerageje kubikoraho ni byose ukuri ntabwo ariko ndahamya byagize neza icyo atari cyo kiganiro cya nyuma tugerageje ntabwo byakunda tuzagirana n'ibindi byinshi Imana izadushoboza bano bagabo bacu bakomeza kudufasha izakomeza ibafashe badufashe